Kuba yarakunze Vumilia byonyine. Ibaze noneho umunsi azaba yagaragaje ko uyu mwana Nkuranga yarwandiye gutya bene kano kageni, Isabella akarinda yafungwa, ari uwa Hanta, ari we wateye inda Vumilia, bazabyakira ute? Ko tubona kuri ino nshuro agaragaje ko akunda Vumilia, ko ari we wifuza ko azamubera umugore byonyine, bikaba biteye ikibazo kingana gutya, mama we akaba agiye muri koma, ndetse akaba anafashe umwanzuro wo kuba nashakana na Vumilia azahita amuca mu muryango. Uratekereza none umunsi azaba yavugishije ukuri akavuga ko uyu mwana wa Vumilia ari we papa we, utekereza ko bazamukorera iki? Ese ubona Isabella we naza kwakira amakuru ko Hanta ari gukora bino bintu, wazabyakira ute? Ese Nkuranga we namara kwakira amakuru ko uyu mwana arwanirira gutya, yituwe gutyo, ari muri umuna we Hanta, azabigenza ute? Guys, ibintu byo bikomeje kuba byafata urundi rwego, ndetse ibya Vumilia ndetse na Hanta, urukundo rwabo turi kubona ko rukomeje kuba rwahura n'imbogamizi zikomeye cyane, ndetse kugira ngo babe bakundana bya nyabyo, babe banabana, ni ibintu biri kure cyane, kubera ko umuryango wabo kuba wabashyigikira byaranze. Ese wowe uri kubona bino bintu bizarangira ute? Guys, nkwaye ikaze. Niba bwa mbere wowe wisanze hano kuri Venke Empire, turagusaba kugira ngo ube wadutereye inkunga ko wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo duhame ibiganiro byose biri gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Turagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo, tubwire nawe ukuntu uri kumva kuri filime yacu My Daughter. Ese wowe urabona Hanta ndetse na Vumilia bizashoboka ko bazabana? Urabona Hanta we na Vumilia runo rukundo rwabo ruzakunda? Ese urabona bizagenda ute mu gihe baba bangiwe ko babana, bakabikorana n'umuntu wemerewe? Ese wowe uratekereza umunsi none Isabella avuye muri gereza agafungurwa, agasanga bino bibazo byose Hanta ari guteza mu muryango, utekereza ko azamukorera iki? Twese Isabella turamuzi, twese Isabella turazi ikintu ashoboye n'ikintu yakora. Isabella twese turabizi ko ari shitani mbi. Ese urabona umunsi azaba yavuye muri gereza, Hanta azajya hehe? Ese kutubona Isabella kuva yagenda hasigaye ibibazo bikomeye cyane mu muryango, ndetse hasigaye ibibazo bikabije cyane mu muryango, utekereza ko umunsi yavuye muri gereza bakaba bamugezaho ukuri kose ko Michel ndetse na Nkuranga bagira gutya bakijya ku ruhande bakiha akabyizi, utekereza ko azabakorera iki? Ese kuba Hanta mukuru we ari kumwangira kuba yabana na Vumilia, kandi azi neza ko amukunda, kandi azi neza ko Hanta nawe azi ibanga rye, ko we na Michel bagira gutya bakihengekana ku ruhande, ese utekereza ko kuba mukuru we atamushyigikira mu cyifuzo afite cyo kuba yabana na Vumilia, utekerezaho ko mu gihe cyose Isabella yasohotse atazamubwiza ukuri? Guys, turabona ko noneho uru rugo rwa Nkuranga ruri kugenda rujya mu mazi abira. Mu gihe Nkuranga gikururana na Michel, turabizi ko byanga byakunda hazakomeza haba ibibazo bikabije cyane, ndetse turi kubona ko bikomeje kuba byafata urundi rwego, ahubwo aho kugira ngo bibe byasubira inyuma, ahubwo biri kugenda bifata urundi rwego rukabije cyane. Ese wowe urabitekerezaho iki, kuba Hanta bari kumwangira ko abana na Vumilia, ndetse Nkuranga nawe akomeza kuba yaryamana na Michel? Utekereza ko umunsi Isabella yamaze kuba yakira uku kuri, yakira aya magambo avuga ko Michel, inshuti ye magara yizeraga ko yamufashe mu bintu byose, yizeraga ko yagira ahantu ajya akamusigarira ku muryango nk'inshuti ye magara, ariyo yifata ikaba yamuca inyuma, utekereza ko azakora iki? Ese ari wowe ukishyira mu mwanya wa Isabella, ukisanga muri iyi situation yo kuba wafungwa, ahubwo inshuti yawe magara wizeraga ko itaguhemukira, wizeraga ko itakugambanira, igasigarana n'umugabo wawe, wakora iki? Ese ugize amahirwe yo kuba wava muri gereza, ni ikihe kintu wakoreye inshuti yawe yaba yarakugambaniye bene kano kageni? Guys, turagira ngo mube mwatanga ibitekerezo, mwe mutubwire namwe ukuntu muba muri kwumva kuri filime yacu My Daughter. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byo tuba tugutegura umunsi ku munsi. Niyo mpamvu ngiye mba ndi hano kuri Venke Empire ngo tube twaganira kuri filime yacu My Daughter, nk'abafana bayikunda ndetse nk'abakunzi tuyikunda cyane. Niyo mpamvu twe tuba turi hano ngo tube twajya ibitekerezo, tube twa. Menya ibijya mbere kuri filime yacu My Daughter. Kandi murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire. Rero nimba wageze, icyo ngusaba ni uko wadutera inkunga, kuba wakanda kuri buto ya subscribe, yawujyanamo ibiganiro byose tuba tugutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Ikindi ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu My Daughter. Ese wowe urabona bino bibazo byose biri kubera muri filime yacu My Daughter umunsi ku munsi, umunsi Isabella yamaze kuba yabimenya, byamugeze mu matwi, utekereza ko azakora iki? Turabizi ko ari muri gereza, ariko byanga byakunda Isabella ahorana icyizere cy'uko agiye kuba yafungurwa. Ese nafungurwa agasanga ibibazo byose byamaze ko byaba mu muryango, azabikoraho iki? Nafungurwa akakira amakuru ko Hunter yamaze kuba yabwira umuryango ko yenda kubana na Vumira, kandi azi neza ahantu Vumira yamugeze, ndetse akakira amakuru ko Michelle, inshuti y'amagara, yirirwa imuca inyuma, ndetse akanamara kumenya ko Hunter ari we papa w'umwana wo yatse Vumiriya, wari yaratse Vumiriya, utekereza ko azakora iki? Turabizi ko byose ibibazo byose, Isabella twese turamuzi, yaba Michelle cyangwa Nkuranga cyangwa Hunter, ubu ngubu tuvugana turabizi ko bari mu mazi abiri. Umunsi Isabella amaze kuba yakira ukuri kose kw'ibijya mbere, turabizi ko umunsi Isabella amaze kuba yakira ko bino bibazo byose biri gukorwa mu muryango we na Michelle abirimo, turabizi ko byanga byakunda bizamugiraho ingaruka ikomeye cyane. Rero guys, murabizi ko ngenda ati n'amagambo, murabizi ko ibikorwa dukora umunsi ku munsi ari byo bikorwa tuba tugomba kuba twashyira imbere. Murabizi ko byanga byakunda filime yacu My Daughter, nawe uyireba umunsi ku munsi, urabizi ko umaze kuba wayisobanukirwa. Ese wowe urayibona ute? Urabona izarangira ute? Rero icyo mbasaba ni ukuba twahura kuri indi episode ikurikira filime yacu My Daughter. Kandi n'ugenda utabanje wakanda kuri buto ya subscribe hano kuri Vink Empire kugira ngo ibiganiro byose bya filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, murabona agaciro hano kuri Vink Empire. Ngiye mwumvuga hano kuri mikoro, nitwa Niyonsenga Vink.